amafaranga angana gutya umugabo so wakoze iki kamafaranga nyafite ndashaka umugabo wakoze iki none se amafaranga uzayabamo wenyine se nta mugabo uzakenera reka ubwo nayize ngo duhite tubihuza bira oya nanjye nivugiraga so rero wari umaze iminsi umpamagara umbwira ko nshaka umbaza gutyo twakiriza iki twakiriza iki rero nakoze urugendo buriya rw'imodoka mba numva nyine nta kintu nkeneye cyo kurya tu nimba harimo amazi wampa ku mazi nkanywaho amazi akonje cyane ni amazi akonje cyane none se basi wibutse kujya kumushimira niyo mpamvu yego nshaka kujyana nawe urashaka ko tujyana nk'uko n'ubundi twari kumwe mbusaba yego urashaka ko tujyana n'ubundi ukajya kugira ute ukajya kumushimira rero se icyo nicyo kintu nyamukuru cyagitumye umpamagara utari kumbwira kuri telefone cyangwa washaka no kunyereka wenda ibyo wagezeho ubikesha buriya butunzi w'abarwa cyane nashaka reka kumva yabura imodoka ubugenda mu modoka yawe igura ufite n'izitwara iyo mizigo yose baba izo produits zose ziva mu ruganda kandi bizaba ari byiza nanjye nishimira kuba nagira uruhare mu iterambere ry'iki ry'umuntu cyangwa se mu iterambere ry'umuvandimwe iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye yes reka nongera ngo ikaze wadukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura igisho ry'abantu bagakamutona saa 7 n'umugoroba samatera gacyaga cyangwa samba ubundi cyari kuri Manzi na Innocent TV birebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe n'umutari wayikora ndetse nawe wayikoze nakwinyenga cyane ngusaba kujisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigire mu mpande zigiye zitandukanye z'isi kandi nawe utarakora subscribe uyikore kugira ngo notification zigiye zikugeraho kugereka ntangire mpereza ikaze abantu badukurikiranye bari mu kumigabane igiye itandukanye bari muri Amerika Aziya Uburayi Afrika ndetse n'Australia ndetse n'abari mu bihugu by'ubuturanyi Uganda Burundi Kenya Kongo ndetse na Tanzania rikamabwira ko muri abantu bakadasoga kuri twebwe kandi muri inshuti zacu zinkora mutima mwabantu mwe aka kanya murambona muri salo mwari mumenyereye imihanda murambona mu madiva nice mu mafuteri ushaka kwibaza ngo naje kuvuga iki naje gutangaza iki cyangwa se naje kubagaragariza iki ntago ndi ngenye hano muri salo murabona uyu mumabuja bamwe baramuzi ariko nk'abantu batangiye kudukurikirana uyu munsi cyangwa ejo hashize ntago bamuzi uyu mubyeyi cyangwa se uyu mumabusha nahuye nawe ansaba ko namujyana ku muganga ngo uwo muganga amuhereze iki ubutunzi ndamujyana baravugana amuhereza ubutunzi natunguwe rero no kuva nyuma y'icyo gihe ko uyu munsi yongeye kumpamagara ngo aranshaka ntabwo ampamagaye uno munsi kuko yari amaze iminsi ampamagara ahubwo njye uyu munsi niwe naje kumureba mfite amatsiko rero ikintu ashaka kumbwira kuko nawe ufite amatsiko yo kumva ikintu ashaka kugira ute kutubwira reka mwegere tuganire ambwire icyo ashaka gutangaza ahangaha mabusha bimeze biti biragenda fresh abantu urasa neza ndabona ubuzima bwarahindutse bwarahindutse ahantu siruka ari yeza ni muri famille ko cyagiye wari wambwiye ngo ba muri famille inzu ni yanjye shuwa akakagiro kakubeshya inzu nk'ise waba yubatse mu gihe kingana waba arayiguze ariko narayiguze sinabonye amafaranga iyi nzu ni yawe imeze itya ni yanjye cameraman garagaza muri salo hose hiyi nzu abantu hose babibone amafaranga se ni yandi wa muganga yaguhaye niyo shuwa niyo Jebura ntabwo nabyizeraga numva ngari amafaranga baguha aguhaye nyine nta kintu kizima wayakoresha ari amafaranga arimo amadayimoni ari amafaranga arimo umuvumo nta kintu ushobora kuyakoresha
nabaye amayengura inzu mfite uruganda ubu ngubu ufite uruganda rw'iki? mfite uruganda rukora amasima. Sure. Yego. Mwana warakize pe. Urabona bitaraciye amaso. Nk'abantu mwe uzi ko kugira ngo ubone abakobwa bafite inzu nk'ingiyi muri iki gihugu ni bake, n'aba bazifite akenshi usanga baraziguriwe n'abagabo babo cyangwa se wowe mu mafaranga wabashije kuyagira kuyamanaginga neza ukoramo uruganda arya mu ruganda rw'akawunga bw'ifu y'akawunga rw'amasima. Yego. Iyi nzu yaguhagaze miliyoni zingana? Ibintu byinshi ntabwo bizamuka. Yaho muri miliyoni nka 10 Nyagasani. None se umeze ute? Kusura umeze neza. Nase ko udashaka umugabo ufite ubutunzi bungana gutyo, ufite amafaranga angana gutyo? Umugabo so wakoze iki? Kamafaranga nyafite ndashaka umugabo wakoze iki? None se amafaranga uzayabamo wenyine se nta mugabo uzakenera? Reka. Ubwo nayize ngo duhite tubihuza bira rwose. Oya nanjye nivugiraga. So rero wari umaze iminsi umpamagara. Oya umbwira ko nshaka umbaza gucyo twakiriza iki? Twakiriza iki? So rero nakoze urugendo buriya rw'imodoka, mba numva nyine nta kintu nkeneye cyo kurya tu, nimba harimo amazi wampa ku mazi nkanywaho. Amazi akonje cyangwa ashyushye? Ni amazi akonje cyane. Cyane amazi akonje kabisa. Abantu mwe ngira ngo namwe bwanyu murabibona, uzi kugira ngo ubone umukobwa ufite inzu imeze itya, afite salo imeze itya, afite ahantu hameze gutya, njye naga mvuga ko biriya bintu byari amafaranga bidakora. Ndavuga ko biriya bintu byari amafaranga rwose bidakora, nta kintu bimara. Ngira ngo namwe bwanyu murabibona ko ubuzima bwahindutse. Samerse sante kabisa, mande manura kavumi. Iyo tuzi turakonje cyane. Mwa dushyizemo na siro. Bora amazi rero arimo siro nyakunda kubi. Ni amazi nyine y'abasirimu nk'uko umva neza. None se bimeze biti? Biragenda neza? Yego. So rero naje kugira ngo numve icyo nshakira n'icyo ushaka kumbwira. Ikintu cyambere cyakubwira. Yego. Uribuka ko turi kumwe dushaka gusaba ubutunzi? Ya cyane twarajyanye ndabizi. Yego. Ubutunzi rero narabubonye. Ndabizi. So nakubwira ngo iki? Ndashimira muganga nambere wabinkoreye. Yego. Kuba umeze gutya. Ndabimushimira cyane. None se basi wibutse kujya kumushimira? Niyo mpamvu. Yego. Nshaka kujyana nawe. Urashaka ko tujyana? Nk'uko n'ubundi twari kumwe mbusaba. Yego. Yego. Urashaka ko tujyana n'ubundi ukajya kugira ute, ukajya kumushimira? Rero se icyo nicyo kintu nyamukuru cyagitumye umpamagara, utari kumbwira kuri telefone cyangwa washaka no kunyereka wenda ibyo wagezeho ubikesha buriya butunzi wabarwa? Cyane nashaka kukwereka ibyo nagezeho. Wabikoze utese we kugira ngo ubashe gufata ari amafaranga ya managinge, uvuge ngo uraguramo inzu, urakoreshamo urwo ruganda n'ibindi bikorwa bindi ufite bigiye bitandukanye, wabikoze ute? Nyafata nta kindi kintu cyanje mu mutwe. No kugura inzu no kwiteza imbere nyine. Nose nta zindi ngaruka wegeze ubona mbi zagiye ziba kubera ari amafaranga? Nta ngaruka n'imwe nari nabona, kandi nshidikanya ko niyo nzabona. Nk'abantu mwe murabibona rero, njye nahageze icyo ashaka kumbwira bimwe ari kubimbwira, amafaranga biragaragara ko ari kuriho tu, amafaranga urayafite. Nawe urabibona. Amafaranga urayafite pe. Ubu iyi nzu ni iyawe yose? Yose. Wavuye ni nayo ubamo se cyangwa ariko biragaragara? Nasirabona nabambaye. Wavuye mu muryango wawe uza kwibera mu nzu yawe? Cyane. Sinari kwibwira ngo nyirebe. Nayibayemo kuko yaramvunye. Ndabikunze kandi wakoze igikorwa cy'abantu b'abagabo, sibyo? Yego. Gufata umwanzuro wo kuvuga ngo ubonye amafaranga
uyakoreshejemo ibintu bizima, waguze inzu, ukoresheje uruganda, ugize ute, ni ibintu bya mbere byibanze bwira bintu wakoze, sibyo? Yego. Rero courage kabisa mu byo urimo. Nayo. Ntabwo uragura imodoka se? Ntabwo yabura. Reka kumva yabura. Imodoka ubugenda mu modoka yawe yigura. Ufite n'izitwara iyo mizigo yose baba izo produits zose ziva mu ruganda. None se dupanze ryari nyine upanze ryari ngo tuzajya kwa muganga tuye kumushimira? Tujyeyo ejo. Ejo sinzi ko naboneka. Uzaboneka nari umwanya wawe nzakwishyurira. Ariko tujyeyo. Ikibazo ejo mfite akazi. Nyine nzakwishyura ayo wakoreraga ku munsi. Ariko tujyeyo. Okay, ntarebi. Nta kibazo rwose ndabyemeye kubera ko nimba twari twajyanyeyo. N'uyu munsi n'ubundi kaba uvuga ngo ndashaka kujya kumushimira. Egari ko tugomba kujyana. Kandi bizaba ari byiza, nanjye nishimira kuba nagira uruhare mu iterambere ry'iki ry'umuntu cyangwa se mu iterambere ry'umuvandimwe. Nanjye ndabyishimira. Ngomba kwishima cyane no wowe babimfashijemo. Ubu none urateganya gukora n'ibindi bikorwa birenze ibi ngibi? Urumva amafaranga nyine yashoye azana andi. Yego. Amafaranga yaraje kugenda nende gushaka no kugira uruganda rw'imodoka. Uruganda rukora imodoka se? Yego. Rukora imodoka? Ayo mafaranga wowe urayafite? Amafaranga kandi amafaranga narayabonye. Cyangwa ni garage isanzwe? Oya. Amafaranga narayabonye. Nimisi ko bivuga nkaho utaruharira. Ndabizi. Habo njyewe natashye mbishidikanya mvuga ati amafaranga ubonye angana atya. None ushobora kugenda wagera mu nzira ukayabura. Oya reka amafaranga nayo. So rero nimba ari byo bashaka kumbwira nanjye nandi kwihuta. Mfite umwanya muto cyane muri no misi, mfite ibintu byinshi ndi kwirukankamo bya famille yanjye. Mfite ibintu byinshi bya famille yanjye ndi kwirukankamo. Ntabwo nyine barimo abantu barwaye hagize bate. Mfite ibintu byinshi nyine ndi kwirukankamo bya famille yanjye tu. None se hari ikintu ugendagiye rero nkuko nandi kubikubwira? Sinzi nimba hari ikindi kintu mfite cyo kumbwira cyangwa ufite cyo kubwira abakuntu badukurikirana, ukimbwire vuba gende. Mbere nyine utaragenda. Yego. Nashakaga murambona Sadunda Innocente bashwana. Yego. Ndashaka kumuza nabo nkabafasha. Nyagasani. Ukabafasha iki? Barumbwiza ukuri. Bakura mu bukode nkabagurira inzu, imodoka ko kugendamo. Sure. Impamvu vuga bashwana se burasubukene. Uri sure neza ibintu uvuze babihagararaho? Yego. N'imbere y'Imana wabisobanura? Nsubirishemo cyane yego. None ukaba wifuza iki kuri bo? Urifuza kubabona cyangwa urifuza guhora nabo kuri telefone? Ndashaka guhuza nabo, baye ngombwa nasigana nabibakoreye ariko je nta kibazo mfite. Bakaza hanga se cyangwa ukabisangira ukabanza cyangwa ukeneye ko babanza kuza aha mukabanza mukaganira? Ugomba kumuza nabo. Yego. Nganira nabo. Yego. Kuko kuragushwana kwabo bura no bukene baburi kubaresha umutwe. Tuma bashwana. Urashaka kubafasha? Yego. Ariko Mana Nyagasani, umutima mwiza nko ukuraye. Imana. Uzikere we muntu uri hano mu gihugu ugiriye uramuryango impuhwe. Barashwana, barakubitana, nanjye ntekereza ko nta kindi kibitera ari ubukene. No bukene. Ndashaka rero kubafasha nkagurira inzu, imodoka kugendamo. Tubareba nyine ko kuki wabatekerejeho? Kuki wabatekerejeho ko bati ibintu ngomba kubibakorera? Ese usanga gufasha n'abandi bantu batifashije muri ubu butunzi wahawe? Ndabafasha ariko ndashaka gufasha umuryango cyane ko murandeba kuri tubica no kuno baba bameze. Yego. Ntabwo ari sawa. Niyo mpamvu nshaka kubafasha burano bikini bituma bahora barwana mu muhanda ahantu hose. Okay, dore rero nta kintu nkwemereye, sibyo? Njyewe nzagenda mbaganirize bombi. Ningira amahirwe bazanyumva mbabwire ko hari umuntu ushaka kubabona. Mbazana ahangaha muganire, nimumara kuganira ubabwire icyifuzo cyawe, nabo bakubwire wenda ibyo bakeneye. Nduzi ko ibyo bakeneye aka kanya atari imodoka yo kugendamo. Iyo kintu uvuze cy'inzu ni sawa.
baze muganire nta kibazo rwose, ibyo ndabikwemereye kandi Imana iguhe umugisha, no kuri mbaye ngushimiye. nanjye nzishima cyane ari uko wabangejeje imbere kuko ndabashaka pe cyane kandi Oya nzabikora, yego nzabikora. Nta kindi kintu, igira ikintu ubwira abantu badukurikiranye rero, njyewe ntahe dore bwakeye. abantu badukurikirana cyangwa se abantu bari kundeba kanya Yego. icyo nababwira ni ugufatikanya tugafasha aba bantu bahora bashwanashwana ba Innocent na ba Sadonda. Yego. Ndumva ari icyo n'abafite icyo babafasha nabo nta kibazo. So ndagushimiye ku mwanya wawe n'ibyo tubwiye ndetse n'ubwitange ugize bwo gufasha iriya famiye, Imana iguhe umugisha. So rero mwabantu mwe, nanjye reka ntahe nanagusaba gukomeza kunsengera mu bibazo ndi gucamo ndetse n'ibyo uriya muryango uri gucamo. Sawa, Imana ikumpera umugisha aho uri hose. Ciao ciao.